Yabaye mu masangano. Njye nibwo nyihagera, ntabwo nabyumvise rwose. Ufite amasaha 3 mbega. Yarabizi. None tuba turi sangahe? Turi saa 6:57. Saa 3 turi saa Saa 3:30 gutyo hafi aho. Akenshi abaturage nibo bakunda gutanga amakuru. Yego. Bakiri gutanga amakuru. Tuhatanga twayahaga nde? Hamagara polisi ariko. Polisi ariko yahise ihagera dere, banaje kare twayihamagaye. Byatewe n'iki? Byatewe ntabwo iki gikamyo urebye cyabuze feri. Cyaje kibuze feri gita kijya kuri borode, cyasanga umuntu kiramwica. Ni abantu bangahe? Ntabwo tubizi, nabonye ukuguru k'umuntu umwe, ntabwo mbizi ibindi, ntabwo nigeze ndebamo umunsi, ntabwo twari twabimenya, wenda harimo n'abandi ntawamenya, yego. Hasanzwe habera hano impanuka se? Oya, ariko impanuka urebye icyabiteye ni ukubera ikamyo nini hano, ntabwo njya mbona zihamanuka, sinzi impamvu iki cyahanyuze. Ni umugore, ni umugabo, ni umwana? Mfite amakuru ko ari umudamu. Ari umudamu. Ikibazo turagira ngo tubabaze leta, nta bikoresho ifite byo gutabara abantu. Umuntu amaze, umurambo umazemo hariya amasaha angahe? Mwatanze amakuru ku gihe se nk'abaturage? Turimo turayaguha wowe. Oya, twebwe murimo duheze kuvuga. Gutabaza wenda. Twebwe twabasabye ko twe twanabafasha byananiranye. Haguyemo abantu nka bangahe? Ntabwo tubizi, ubu turindiriye ko iriya modoka ivaho hariya tukareba abantu barimo. Ugaragara ni umwe. Nko ku ishusho ryanyu mwebwe mwabibonye byari bimeze bite bya? Impanuka yabaye, twe twabibonye gutya, ishobora kuba ari imodoka yabuze feri. Ni imodoka mu buhe bwoko? Ni iriya, ntabwo mbizi, ni imashini, ntabwo mbizi. Zikora imihanda. Kuri mwebwe mukamusaba iki mu nzego? Twebwe ni tubarize leta niba nta bikoresho ifite by'ubutabazi, kuko hano rwose tuhamaze igihe kinini, twashatse no gutanga umusada. Izi ni inzego z'umutekano zanatwirukanye dushaka kubafasha. Dore ngaba n'umupolisi arimo arandeba agaseka. Mbabarire undebe ningira ikibazo. Dore umupolisi yanansetse. Amakuru nayo mani. Sawa sawa. Ufite amakuru nyayo byari sangahe? Mugenzi wanjye ibyo yabuze ntacyo yabeshye, ni nk'inyunganizi kuri we. Impanuka yabaye saa 4, umuntu agumamo imbere muri ruhurura yabuze ubutabazi bwo kumukuramo. Twebwe twabasabye ngo tuzirike n'imigozi tubafashe, bakatwirukana ahubwo nyine. Ndumva ari byo ngewe nabonye. Ni bangahe mukeka ko baguyemo mwabonye? Ntabwo tubazi, ni uko nyine tubona akaguru kari hejuru ya ruhurura, ariko ntabwo tuzi gahunda uko zihagaze. Amakuru urimo kumva ni abantu bavuga ko yaba ari nk'umuntu, ni umugore, ni umugabo, ni umwana? Ni umugore, kuko njye nabonye igitenge n'urukweto rw'abamama, ni ibyo ngibyo. Kuri mwebwe mukamusaba iki inzego z'umutekano zikwiye kuhagera igihe kingana iki? Ubutabazi bwihuse, kuko hari igihe bimanuka umuntu ari burokoke, batinda bikarangira nyine yumye. Ni ukuvuga ngo kuva saa 4 gushyika izi saa nibwo baje gutabara? Nibwo baje gutabara, nabwo babuze imashini nyine. Tubarize leta niba nta buvugizi, niba nta mashini leta igira yatabara abantu bahuye na agisida ikomeye cyane, bongera imisoro tuzigura. Bajya batanga ubutabazi bwihuse. Urumva ibintu byabaye saa 4, tugeze saa 8 kandi polisi yari ihari. Ni igiki cyari cyatumye nyine ubu butabazi butaza vuba? Ese iyi modoka yari iri hanze y'igihugu kugira ngo igeze aya masaha itaragera ahangaha? Urumva rero n'izo mbogamizi. Akenshi kuko banasanga bafite n'ibikoresho byinshi binahagije. Imodoka zo zirahari, ariko gutanga ubutabazi bwihuse nicyo kintu kiri kubura, kuko nawe kamembe urabibona n'ibintu byabaye saa 3 bigeze saa 8. Ese ubwo uwo muntu wenda nimba izo saa 3 wenda yari agihumeka, ubu byakabaye bigera saa 8 wenda agihumeka? Bajya batanga ubutabazi bw'ibanze bwihuse, kuko ibikoresho byo birahari, ntabwo biba biturutse hanze. Urumva hariya hari harimo kwasiteri. Yari hagezemo kwasiteri, ikimodoka kigeze hano kiranga. Kimaze kwanga rero agikubita vitensi kiranga, agiye guhana kwasiteri ajya ku ruhande gato, nibwo ahise abona umumama uri hariya nyine, ubwo sinzi ukuntu bigenza ahita kimutiyura. Ni ukuvuga ngo mbega yasaga nk'aho arimo gushaka inzira. Njye nkurikije uko nabibonye mparitse aha ngaha, umushoferi yagerageje kandi aho kugira ngo agongere kwasiteri ari mfata abantu benshi hano, yagomba kujya hariya. Iyo kwasiteri ntacyo yabayeyo? Oya, nta ndwara nayikozeho, ntabwo igeze ayikoraho. Yego. Bo ntibazi n'ibyabaye. Ntabwo bazi n'ibyabaye. Ariko icyo nari kubaza, uwo muntu ntabwo yigeze nibura mwumva ijwi ryo gutabaza? Ubuhe? Uwo muntu bagonze. Oya, ntabwo byari gukunda, kuko cyahita kimutiyura se kikamujyana, yari kuvuga gute? Ntabwo byari gukunda, byari bikomeye hariya hantu. Akaba ari iyihe shusho usanze hano none uri? Ishusho nsanze hano nuko nsanze hano nyine haje abantu benshi nyine, impanuka yabaye. Bashimangiriye bashungereye iki? Ari impanuka yabaye hano. Waba wumvishe ko ari umuntu yahitanye se? Numvishe ko ari umuntu yahitanye. Umuhanda ni na mutoya, haba imodoka biremereye bikwiye kuhanyura. Urabona n'umuhanda uracuramye, haramanuka cyane kandi hanyura imodoka nyinshi, bityo rero ibintu by'imodoka binini bakarebye umuhanda bajya babinyuzamo batabinyujije muri uyu muhanda. Umuhanda uregeranye cyane. Urumva hariya hari harimo kwasiteri, yari hagezemo kwasiteri, ikimodoka kigeze hano kiranga. Kimaze kwanga rero agikubita vitensi kiranga, agiye guhana kwasiteri ajya ku ruhande gato, nibwo ahise abona umumama uri hariya nyine, ubwo sinzi ukuntu bigenza ahita kimutiyura. Ni ukuvuga ngo mbega yasaga nk'aho arimo gushaka inzira. Njye nkurikije uko nabibonye mparitse aha ngaha, umushoferi yagerageje kandi aho kugira ngo agongere kwasiteri ari mfata abantu benshi hano, yagomba kujya hariya. Iyo kwasiteri ntacyo yabayeyo? Oya, nta ndwara nayikozeho, ntabwo igeze ayikoraho. Yego. Bo ntibazi n'ibyabaye. Ntabwo bazi n'ibyabaye. Ariko icyo nari kubaza, uwo muntu ntabwo yigeze nibura mwumva ijwi ryo gutabaza? Ubuhe? Uwo muntu bagonze. Oya, ntabwo byari gukunda, kuko cyahita kimutiyura se kikamujyana, yari kuvuga gute? Ntabwo byari gukunda, byari bikomeye hariya hantu. Akaba ari iyihe shusho usanze hano none uri? Ishusho nsanze hano nuko nsanze hano nyine haje abantu benshi nyine, impanuka yabaye. Bashimangiriye bashungereye iki? Ari impanuka yabaye hano. Waba wumvishe ko ari umuntu yahitanye se? Numvishe ko ari umuntu yahitanye. Umuhanda ni na mutoya, haba imodoka biremereye bikwiye kuhanyura. Urabona n'umuhanda uracuramye, haramanuka cyane kandi hanyura imodoka nyinshi, bityo rero ibintu by'imodoka binini bakarebye umuhanda bajya babinyuzamo batabinyujije muri uyu muhanda. Umuhanda uregeranye cyane.